Harya ubwo ni muhe mudugudu? Mudugudu wa Gahembe, kagari ka Buramba. Ndumva ko ari no mbwira n'igihe mugeze kuhakura inkuru y'abana babiri amazi yari atwaye. Yenda byibuka. Ni hafi aho ngaho, hepfo yaho gato rwose, ni aho ngaho hafi. Munsi yo mu isantere yo mu Bahozi. Na mu Bahozi wambuka hakuno gato, ni ku kandi gasozi kari hakuno yaho mu Bahozi gato. Bahacukura batese? Uvuga ngo nyine bacukura biri aho ngaho, bagenda bataganyura, urumva? Bameze nk'aho bahisha nyine, bacukuramo za gasegereti, ariko nyine ni kampani, ariko baramanura ibintu byose bagakanyagira mu mazi hasi, mu mazi bizi bimanuka. Ariko nyine ibintu baba bahakora biba bimeze nk'aho bitemewe, bitemewe. Kampani se yitwa gute? Niba ni Intego, si Intego ra? Bivuze ngo bamaze igihe. Hamaze igihe. Hamaze igihe, kandi nyine uba ubona ibintu bahakorera, kuvuga umuntu wenda kuvuga ngo abantu wenda abihorere, ibintu bahakorera nyine ni ubucukuzi bumeze nk'ubutafashe, butemewe rwose. Namwe nimuhagera, muhageze mwabyibonera ukuntu hameze. Wenda banza umpeho amakuru make kuri uwo aguyemo ate, bigenze bite muri iki gitondo? Ni ukuvuga ngo yari ari hejuru ku musozi, barimo baracukura nyine ukuntu bashaka ukuntu binjiramo hasi, ahita arigita, agwa mu ngore yo hasi ahantu baciyemo munsi y'umusozi. Urabizi nyine ukuntu baca mu myobo. Ahita arigita, yinjiramo hasi mu kuzimu. Ibibuye byose bisimwa, bitengukana byose birasiba. Ubwo barimo barasibura, abantu barimo kutubwira ati igihe kaje nk'imashini ahari gataburu. Hari. Eh. None se ubwo hari mu mirima y'abaturage bite? Nyine ni mu bintu by'ibisigara bya leta, ukuntu byagiye bisigara bacukuraga kera. Ubu nyine niho bagiye baza nyine bagaheraho bakora nabo. Ariko nyine ubona ko nta bintu by'ubucukuzi bugaragara buhari, nyine bagenda bacukura uko babonye. Hakuno baba bacukura nk'amadani, bakora amadani, nta bintu bihari gutyo. Ntabwo se bashyiramo uburyo bw'ingazi? Ntabwo. Ko hejuru muri wolfram? Nta buhari. Nta buhari kabisa. Yitwaga nde se uwo muntu uguyemo, yarubaye? Ni uwo mw'ako gace n'ubundi, atuye hafi aho ngaho nyuma yo mu Bahozi gato, yitwa Tanga Ishaka. Yari umugabo? Eh. Asize abana bangahe ubwo n'umugore? Umwe, babiri. Yari afite abana babiri? N'umugore nyine. Ah. Ubwo ni babiri. Bivuze ngo ubwo hari hamaze igihe bahacukura? Hamaze igihe. Ku bwanyu se mwumva nk'ubuyobozi bwahakorera iki? Cyatsi nyine hera n'itangazamakuru rihageze rikabigaragaza, ubona ko hacukurwa nyine ibintu bitemewe nyine. Banazica n'abantu benshi dukurikije ukuntu twe tuba tunabibona. Ariko bwari ubwa mbere bwo hagwamo umuntu aho? Nyine bajya bajyamo bikabataba, bagahita babataburura ntibigaragare. Ariko nyine urumva ni ikibazo. Yego.